Yareka nongere mbashimire ndetse mbahe ikaze mwe mukurikirana inkuru n'ibiganiro bitandukanye bica ahangaha ndizera yuko mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro byose. Nge nitwa David Niyobuhungiro, ikambwire ko nkuzaniye amakuru agezweho. Ikiri kuvugwa kuri ubu ngubu ni itabwa muri yombi ya Miss Iradukunda Eliza watawe muri yombi. Uyu mukobwa ngiye kumugarukaho ndetse ndibuze kugaruka ku nkuru yavuzwe hagati ye na Prince Kid. Byinshi cyane byaravuzwe cyane. Uyu mukobwa atawe muri yombi nyine nyuma yuko Prince Kid, umwe mu bari bashinzwe gutegura irushanwa rya Miss Rwanda, atawe muri yombi azira ibyaha birimo guhohotera bamwe mu bakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda mu bihe bitandukanye. Ibyo nabyo ndibuze kubigarukaho. Reka mere kuri iyi nkuru yose uko yakabaye. Ikiri kuvugwa kuri isaha nuko Nyampinga w'u Rwanda muri 2017 Iradukunda Eliza yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Akurikiranyweho ibyaha byo kubangamira iperereza ku birego bishinjwa Ishimwe Dieudonne. Miss Iradukunda Eliza yatawe muri yombi ku cyumweru tariki ya 8 Gicurasi umwaka wa 2022 afungiye kuri sitasiyo ya RIB i Remera. Niho ubu ngubu amakuru atugera havuga yuko afungiwe. Umuvugizi wa RIB Murangira Thierry yatangarije ikinyamakuru igihe ko akurikiranyweho ibyaha birimo gukoresha inyandiko mpimbano no kubangamira iperereza. Bivugwa ko RIB yatangiye gukora iperereza ku byaha bifitanye isano na ruswa y'igitsina muri Miss Rwanda mu mwaka w'2019. Kuva icyo gihe hatangiye gukusanywa ibimenyetso kugeza ejo bundi Ishimwe Dieudonne atawe muri yombi. Amakuru yize wagera ku kinyamakuru igihe nuko kuva Ishimwe Dieudonne uzwi nka Prince Kid yafungwa, Miss Eliza yatangiye kujya kureba abakobwa bose batanze ubuhamya kwihohoterwa bagiye bakorerwa kugira ngo bazivuguruze imbere y'urukiko. Bivugwa ko yashatse noteri akajya agera kuri umwe ku wundi akamusinyisha ibaruwa ihakana ibyo yashinje Ishimwe. Abakobwa n'abandi bantu kuko harimo n'abasore batanze uhamya kwihohoterwa rishingiye ku gitsina Ishimwe ashinjwa barasinye nyine nk'uko bivugwa. Igihe kandi ivuga ko ifite amakuru ko mu bantu batanze uhamya muri RIB harimo abakobwa biyemerera ko basambanyijwe na Ishimwe Dieudonne mu bihe bitandukanye. Hari umwe bivugwa ko yari afitanye gahunda na Ishimwe mu mwaka w'2020 kugira ngo bahurire ku biro bya Miss Rwanda. Uyu musore yamujyanye mu rugo rwe ngo muri urwo rugo i Kanombe Ishimwe yahise yinjiza uwo mukobwa mu cyumba cye amwakiriza ikirahure kirimo inzoga undi ayinyoye yumva irarura arayireka. Yaje kumuvangiramo ji arangije ngo azana urumogi yatekeye amusaba gukururaho gake. Amaze gusindisha uwo mukobwa ngo yatangiye kumusoma undi kuko yari yacitse intege yagaruye ubwenge asanga Ishimwe yamusambanyije. Ibi akaba ari bimwe mu byanditswe n'ikinyamakuru igihe. Umusore ngabonye ko yakoze amarorerwa ku muntu wataye ubwenge ngo yamusezeranyije ibintu byinshi birimo kumurihirira amashuri no kumufasha mu buzima busanzwe ngo yanamwijeje ko azamufasha akegukana ikamba mu irushanwa rikurikiraho. Ishimwe Dieudonne uyobora Rwanda Inspiration Backup itegura Miss Rwanda yatawe muri yombi ku itariki ya 25 Mata umwaka 2022 akurikiranyweho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakoreye abakobwa bitabiriye iri rushanwa mu bihe bitandukanye. Miss Eliza atawe muri yombi mu gihe bivugwa ko asanzwe afitanye umubano wihariye na Ishimwe Dieudonne nk'abantu bafitanye umushinga wo kuzabana nk'umugore n'umugabo. Mwarabibonye mu minsi yashize ku mbuga nkoranyambaga hagiye hakwirakwira amakuru yavugaga yuko uyu Iradukunda Eliza ndetse yaba atwite, ndetse bivugwa yuko aba bombi bari barimo kwitegura kuba babana nyine nk'umugore n'umugabo, ariko biza kurangira Ishimwe Dieudonne atawe muri yombi ku byaha nyina akurikiranyweho cyo kuba yarahohoteye abakobwa bayitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda mu bihe bitandukanye. Uyu mukobwa nawe Miss Iradukunda Eliza nawe ubu wamaze kujya mu maboko ataraye nk'uko benshi bakunze kubivuga. Miss Eliza atawe muri yombi mu gihe bivugwa ko nyine yari vuba ahangaha gukorana ubukwe n'uyu musore
Prescott. Bivuga ko ibyo Elisa yakoze byose byari bigamije kurwanira ishyaka umukunzi we akaba na fiance. Akaba nyine ibyo byose ari bibaye nyine nyuma yuko uyu mukobwa nyine yarwaniraga umukunzi we Prescott anga mu rwani harebe yuko yaba yarekurwa. Reka nanone ngubwire yuko reka se nkusubira inyuma nkwereke uburyo ki ibintu byose byatangiye ubwo Prescott yatabwaga muri yombi. Ndaje gatoya byose mbigusubiriremo. Icyo usabwa we ni ugukanda kuri subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zose zitandukanye ziba zigezweho hano mu Rwanda kugira ngo zitagucika. Ya nkuko nari maze kwikubwira reka dusubire inyuma gatoya umubwire ko byagenze kugira ngo Prescott atabwe muri yombi. Tariki ya 25 mata umwaka wa 2022 nibwo umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup tegura Miss Rwanda Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prescott ari kumwe na Miss Rwanda umwaka wa 2022 Miss Nshuti Muheto Divine bitabye station ya Remera mu mujyi wa Kigali. Amakuru avuga ko Prescott yari yahamagajwe kugira ngo asobanure bimwe mu byo yakekwagaho birimo ruswa yaba iy'amafaranga nishingiye ku gitsina ivugwa muri Miss Rwanda ndetse n'iby'imodoka ya Miss Muheto atarahabwa n'ibindi. Nyuma yo kubazwa ibyo bibazo n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB byarangiye Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prescott atawe muri yombi. Amakuru akavuga ko yari afungiye kuri station ya RIB ya Remera nyine icyo gihe. Kimwe mu binyamakuru byarikirwa hano mu Rwanda kimara kumenya ayo makuru kifuje kuyakurikirana kugira ngo kimenye ukuri kwayo. Mu kiganiro cyagiranye n'umuvugizi w'ubugenzacyaha Dr. Murangira Thierry yavuze yemeje ayo makuru. Umuvugizi wa RIB yavuze ko ngo Ishimwe Dieudonné Prescott afunzwe akekwaho icyaha cyo guhohotera bishingiye ku gitsina abakobwa bajya muri Miss Rwanda mu bihe bitandukanye. Yagize ati nibyo koko Ishimwe Dieudonné usanzwe ategura Miss Rwanda arafunze arakekwaho icyaha cyo guhohotera bishingiye ku gitsina abakobwa bajya mu marushanwa ya Nyampinga Miss Rwanda mu bihe bitandukanye. Umuvugizi wa RIB yakomeje avuga ko Prescott ubu afungiye kuri station ya RIB ya Remera iperereza rikaba rigikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. Icyo gihe niko iki kinyamakuru cyaje gutangarizwa nyine ku bijyanye n'itabwa muri yombi rya Prescott. Iritabwa muri yombi rya Ishimwe Dieudonné Prescott ryaje rikurikira isezera ry'uwari umuvugizi w'irushanwa rya Miss Rwanda ni mwiza Megan. Tariki ya 31 Ukwakira umwaka wa 2023 nibwo Rwanda Inspiration Backup yegukanye isoko ryo gukurikirana management Nyampinga mu rwego rwo kugabanya impungenge zimwe na zimwe zaterwaga no kuba Nyampinga yabaga adafite abamukurikirana. Kuva Rwanda Inspiration Backup yatorwa kugeza ubu impinduka zaragaragaye cyane muri iri rushanwa kuva ku myumvire yari isanganywe n'ababyeyi kugeza ku bihembo umukobwa yahabwaga amaze kuritwara. Akaba nyine iri rushanwa rya Miss Rwanda nyine ryaragiye icamo abakobwa batandukanye. Nta Miss 5 iciyemo nibwo uwitwa Iradukunda Elisa nawe atawe muri yombi nyuma yuko RIB itangaje yuko Prescott akurikiranyweho ibyaha bitatu. Ibi ku itariki enye z'ukwa gatanu akaba ari bwo RIB yatangaje ibyaha Prescott yari akurikiranyweho. Ibyo byaha harimo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gato, gusaba cyangwa gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina no guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. Icyaha cyo gukoresha umuntu imibonano ku gahato gihanishwa imyaka iri hagati y'icumi na cumi n'itanu y'igifungo n'ihazabu iri hagati ya miliyoni imwe n'amafaranga miliyoni ebyiri z'amanyarwanda. Icyo gusaba cyangwa gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina gihanwa n'itegeko rihana ibyaha bya ruswa gihanishwa igihano cy'igifungo kiri hagati y'imyaka itanu n'irindwi n'ihazabu iri hagati ya miliyoni imwe y'amanyarwanda na miliyoni ebyiri. Icyaha cya gatatu cyo guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina gihanishwa igifungo kiri hagati y'umwaka umwe n'imyaka ibiri hakiyongeraho n'ihazabu iri hagati y'ibihumbi ijana n'ibihumbi magana abiri.
ya kabari ko byaje kugenda nyine ku kibazo cya Prince Kid ibyaha akurikiranyweho umuvugizi wa RIB Murangira Thierry icyo gihe yatangaje ubutumwa yasabye ko abaturarwanda bakwiye kugendera kuri ibyaha nk'ibi ndetse na buri wese uzi ko yakuriye hotirwa rishingiye ku gitsina agatinyuka gatanga makuru yaba kuri RIB cyangwa icyicaro cya Isange One Stop Center kimwegereye reka babwire nti mukomeze kunogerwa n'ibiganiro bitambuka hano nitwa David Niyobuhungiro andi makuru ni mukanya ndaje nyakugezeho.